Nongeye kubasuhuza abakunzi ba Sam Empire nguko bisanzwe, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe ndabakunda, mwebwe mwarangije gukora subscribe, namwe mutari mwakora subscribe mukwiriye kujya mu muryango muzima ubagezaho amakuru menshi agiye atandukanye, utwegeranyo tugiye dutandukanye dutwika, ndetse tukanababwira ibintu bishobora kububaka atari bya bindi bishobora kubasetsa gusa. Ushobora kureba ugasanga nta mpano dufite yo gusetsa, ariko wareba utuntu tukubwira tw'ubwenge aho ukavuga ati bano bana koko. Icyo nagusaba rero muri aka kanya, nagusaba kubanza wakora subscribe niba uri mushyashya kuri YouTube channel yacu Sam Empire 100 nguko bisanzwe. Mbahaye ikaze. Sam Empire iri kugusaba umusada wawe, kanda subscribe notification ubundi wikomereze video, si byose. Ahangaha rero ikintu tugiye kuvugaho biteye yuko nyine ushobora kuba ukanywa wihishe, ukaba ukanywa uri mu bwihisho udashaka yuko abantu bamenya yuko ako kantu ukanywa. Ndabizi ubu ngubu ushobora yino video kutanayisoza, ariko ndagira ngo ngusobanurire ku buryo burambuye iby'iyi nzoga munywa cyangwa se iby'izi nzoga munywa. Mumenye inzoga ubundi ni kuki zitwa alcohol. Ni kuki inzoga bazita alcohol? Rirazina nta kintu cyihishe inyuma ya ririya zina alcohol. Nibyo bintu ndi gushaka kubabwira muri aka kanya, nizere yuko turi kumwe neza. Reka gukupa video dutangire dusozanye, unyandikire muri comment uvuga ati bino bintu sibyo urabeshe. Mbahaye ikaze rero, reka dutangire. Ahangaha natangira mbabwira yuko hari imyuka bita alcohol. Alcohol rero mweyo munywa agatama muvuga yuko muri kwinywera ka alcohol, muzi yuko agatama kosa ukava kakagera mukita alcohol, mbese ni akantu nyine karimo alcohol. Alcohol rero iyo mubyumvishe mwumva yuko ari ibintu byoroheje. Alcohol rero ngo ni ijambo rikomoka ku zina bita alcohol. Alcohol ni ukuvuga ngo ni imyuka, ni iyindi myuka iba iri mu nzoga, ndetse iyo myuka ishobora gukurura abadayimoni. Mu gihe rero uri kunywa inzoga ngo uyinywa harimo iyo myuka, noneho iyo myuka ngo ikinjirana n'ikintu bita abadayimoni, yamara kugera muri wowe ngo nta kindi kintu kiba rero, ngo roho muziranenge cyangwa se ubugingo bwawe bujya ku ruhande ugasigara ukontororwa n'iyo myuka. Niyo mpamvu ubona umuntu wanyoye akora ibintu bidasanzwe. Ahangaha ndababeshe pe, nanjye ntabwo nari mbisobanukiwe. Narekuruye ikiganiro maze kugikurura cya Kanye West, aho yaganiraga n'umunyamakuru, nibwo naje gusobanukirwa alcohol icyari cyo, yuko alcohol ari ijambo rituruka ku rindi jambo bita alcohol. Alcohol rero ngo niyo myuka nyine ngo iba iri muri alcohol cyangwa se iri mu gasembuye. Ibyo ngibyo rero ndibaza ati se ni kuki iri jambo alcohol batakomeje kugita alcohol, ahubwo bakagita alcohol, bakarihindura ku buryo bwumvikana mu matwi y'abantu bakagita alcohol. Nicyo gitumije ntekereza kubagezaho iki kiganiro. Gusa mbere yo gusaba gukomeza iki kiganiro, icyo nagusaba reba aho ngaho hepfo ya video gatoya ku jambo ryanditseho ryitwa subscribe cyangwa se abone, uri kandi nurangiza wibuke no gukanda kuri notification kugira ngo utundi tuntu twose tw'ubwenge tujye tubasha kuba twakugereraho ku gihe. Ahangaha sinakibagirwa kubabwira yuko abantu nyine tunywa agatama ndetse tukakanywa tutazi yuko ijambo alcohol ari aho rihurira n'imyuka yangiriza ikiremwa cya muntu, ariko nyine tukakanywa tutabizi. Ni byiza rero yuko abantu bakwiriye kuzajya bakanywa ariko barangije kumenya yuko ari aho bihuriye n'imyuka n'umwuka bita alcohol. Uwo mwuka ndetse ukaba uherekezwa n'abadayimoni baba bari kwinjira mu mubiri wawe wabigizemo uruhare.
ubu ngubu ushobora kumva ntabwo bufite nguko abantu iyo baramutse babonye ikintu kibi babasha kuba bakimenyera. Urareba nga sida abantu bayita ibicurane, baravuga ati abone nakurama kudapfa gupfaho tuzapfa reka twirire abana, ariko umuntu utayigwaye amasharami ikintu nakubwira nuko hari ingwara mbi cyane uba ugomba kuyirinda, byanakanga ugakoresha iki n'iki. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo byose ni ibintu umuntu atekereza kumva yuko ntacyo bitwaye, biteye yuko abasha kuba yakinkorera kuri ka alcohol. Yamaze kunywa alcohol bitewe n'iyo myuka cyangwa se izo mbaraga ziba muri alcohol, iyo myuka iba muri alcohol, iyo bita alcohol, ni ukuvuga ngo iyo myuka niyo ikwibagiza byose, ikakwibagiza byose, ukagendera mu kigare rimwe na rimwe ugashiduka warangije kurenga igipangu utazigera ugarukamo n'umunsi n'umwe. Ikindi kintu nagerageza kukubwira ni uko yino video atari iy'abantu banywa inzoga gusa. Iyi video si iy'abantu banywa inzoga gusa, ushobora kuba utanywa inzoga ariko uzi ikintu bita abazimu, abadayimoni. Ibyo ngibyo niba ubizi rero ni ukuvuga ngo nawe ukwiye kwicara tukiga, ndetse iyi video ikagusobanurira buri kimwe cyose. Niyo mpamvu ndahangaha. Aka kantu ngiye kuvuga ko murakazi, muzi neza yuko inzoga ari cyo kintu gikundwa n'abantu benshi, ndetse no kukinywa biremewe, byemewe n'amategeko yuko abantu bemerewe kunywa inzoga. Ariko nyine ndagira ngo ngusobanurire nurangiza ufate umwanzuro ku nzoga wanywaga, umenya ati ese ibi bintu koko nabinywaga nzi ibyo ari byo cyangwa ntabyo nabaga nzi. Ahangaha rero ni ukuvuga ngo niba wicaye tukaba tugiye kwigira hamwe, tugiye gutangirira ku jambo bita alcohol. Ese koko iri jambo alcohol rifite ahantu rihuriye n'imyuka mibi bita alcohol? Ahangaha se ni kuki nta mutobe bita alcohol? Alcohol ni kuki ikintu cyose kidasembuye batacyita alcohol? Ni kuki se bita ikintu cyose gisembuye alcohol? Alcohol ubundi ni iki? Ahangaha rero iri jambo alcohol ngo ni ijambo rikomoka mu gihugu cy'Abarabu. Mbese ni ukuvuga ngo si ijambo ry'Abanyafurika, ahubwo ni ijambo rikomoka mu gihugu cy'Abarabu. Iri jambo alcohol rero ngo ryo mu Cyarabu nyine, ngo mu rurimi rw'Abarabu ngo baryita alcohol. Alcohol se bisobanuye iki? Abantu banywa agatamarone mwumve, ngira ijambo alcohol ngicyo risobanuye ngo ni umwuka nguza ukarya umubiri w'umuntu. Abantu banywa agatama mu byumve neza, ngo alcohol ni umwuka uza ukarya umubiri w'umuntu. Ni ukuvuga ngo niho hakomotse ijambo alcohol. Ese iri jambo bita alcohol kurivuga gutya hari ubwo bigustabinga, nizere yuko bitakubangamira. Ni ukuvuga ngo ubusanzwe uzi neza yuko abantu bavuga ati habaho imyuka y'abadayimoni, imyuka y'abazimu, imyuka y'abaranga, imyuka y'iki n'iki. Nyine ngira ijambo naryo ngo ni umwuka alcohol, ngo ni ijambo rikomoka mu gihugu cy'Abarabu cyangwa se ku rurimi rw'Abarabu, ngo alcohol ngo risobanura ngo ni imyuka ujya umubiri w'abantu. Ndakeka ahangaha ntabwo bikubangamiye cyane, ubyumvishe neza. Ngo noneho dukomeje ahangaha ngo mu Cyongereza ho ngo ngira ijambo alcohol ngo ryo rikomoka, ngo rifite umuzi cyangwa se aho rikomoka, ngo ahangaha mu Bwongereza ngo rikomoka ku jambo bita ghoul. Ndagira usobanukirwe hano hantu, uyu muzi wo mu Cyongereza bita ghoul ari wo unasobanuye alcohol. Ni ukuvuga ngo ryari dayimoni ryo mu ribi cyane, rikaze cyane, ryari ribi cyane rihambaye, ngo ryo mu burasirazuba bwo hagati, ngo ryari ritunzwe ngo n'imibiri y'abantu. Ni ukuvuga ngo ibiryo by'iryo dayimoni bita ghoul ngo yari imibiri y'abantu. Rero urumva aho bihuriye n'ijambo bita alcohol. Ni kuki se bihuye n'ijambo bita alcohol? Nicyo gitumije mbangaha muri aka kanya ndi kugira ngo mubisobanukirwe neza.
Nanone rero aha hantu nagira ngo muhasobanukirwe neza ngo abapfumu ba kera ngo kera kera cyane ngo birenze nyine kera mbere y'imyaka wenda nga 500 ngo ubwo abapfumu bakoreshaga alcohol cyangwa se alcohol ngo bakoreshaga iyi alcohol bavuga ngo ni amazi avanze n'imyuka. Ese ni kuko abapfumu ba kera bayitaga amazi avanze n'imyuka? Ese wowe ntabwo byumva? Wowe niba unywa ka alcohol ntabwo wumva yuko abapfumu ba kera bayitaga amazi y'ubuzima avanze n'imyuka? Ese iyo myuka ni iki? Wasanga ari uriya mwuka uvugwa mu cyongereza wa ghoul cyangwa se anariho hakomotse ijambo bita alcohol. Ahangaha rero ngo abapfumu bakoreshaga inzoga ng'amazi y'ubuzima avanze n'imyuka, ngo impamvu babikoreshaga ngo mbese ngo babikoreshaga mu buryo bwo kugira ngo bakuvanemo ubuzima bwawe wari usanganwe, noneho nibumara kugenda utangire ukore ibintu bijyanye nyine n'iyo myuka yakugezemo. Niyo mpamvu bayitaga amazi y'ubuzima avanze n'imyuka. Nizere yuko ahangaha nibura watangiye gusobanukirwa ibintu ndi kukubwira. Ni ukuvuga ngo nyine urareba niba umuntu niba abapfumu barakoreshaga cyangwa se abakonikoni barakoreshaga inzoga yo kugira ngo nibura bakuvanemo roho, nibamara kukuvanamo roho bagushiremo iyindi roho, nyine bakugishiremo ibindi bintu by'imyuka. Ni ukuvuga ngo ni cyagihe umuntu anywa inzoga, yamara kunywa inzoga yari umuntu muzima wakoraga ibintu kuri gahunda, wajya kubona ukagira ngo uwo muntu waruzi mu masaha ashize ukagira ngo yimutse. Nuko ngukundi biba bimeze. Niyo myuka bita alcohol iba yimuye roho yawe nzima, noneho ikagenda ikajya mu mwanya wa ya roho nzima wari usanzwe ufite. Ese ubwo simwatangiye kubisobanukirwa we? Ese muri make wa muntu muzima wari ukurimo mu gihe utari wanywa inzoga, ni ukuvuga ngo aba yarangije gucecekeshwa. Ni ukuvuga ngo hari uwundi uba ugukoreramo, uba ukorerwamo nyine na ya myuka ya yindi bita alcohol, ariryo jambo ryakomotse kuri alcohol. Iryo jambo rero ryakomotse kuri alcohol niryo jambo mu cyongereza bakunze kwita ghoul, bisobanura umudayimoni wo mu burasirazuba bwo hagati wari utunzwe n'imibiri y'abantu. Ni ukuvuga ngo aho ngaho rero nibwo uba ukwiriye kugira ute kubisobanukirwa neza cyane, yuko iyo wanyweye inzoga ugasinda, ni ukuvuga ngo uba roho yawe iba yacecekeshejwe hari gukora iyindi roho itari ya yindi yari isanzwe igukoresha. Ahangaha rero abashakashatsi bagaragaza neza yuko iyo umuntu abashije kuba yanywa alcohol, ubugingo bwe aba ari kubwambura umwimerere wabwo. Ni ukuvuga ngo uba umeze nk'umuntu wiyicira umuntu wa nyawe ukurimo wari usanzwe ufite umumaro, ni wowe umurimbura nyine tu, uba wiyicira uwo muntu wari usanzwe ukurimo. Ubugingo bwawe buri kugenda ubwangiriza gake gake, uri kwica umwimerere wabwo. Ahangaha rero ndakeka yuko hahandi nababwiye ngo alcohol ni imyuka. Ni ukuvuga ngo noneho ghoul ni umuzi nyine ugaragara mu rurimi rw'icyongereza, ngo uwo muzi ngo usobanuye idayimoni ryo mu burasirazuba bwo hagati, ngo ryari ritunzwe n'imibiri y'abantu. Ni ukuvuga ngo rero ahangaha iyo umaze kunywa inzoga cyangwa se umaze kunywa alcohol imaze kukugeramo, ni ukuvuga ngo cyageze ziba zitangiye kukuganza, ngo hari abadayimoni cyangwa se hari imyuka ibiri iruhande ishobora guhita kwinjiramo mu masaha runaka. Wumvishe neza yuko alcohol ari ikintu gihambaye. Niba alcohol abapfumu barakoreshaga iyo systeme yo kugira ngo bagakoresha alcohol bagira ngo bacecekeshe ubugingo bwawe, ni ukuvuga ngo noneho iyo wanyweye inzoga ukanywa iyo alcohol iragenda nyine igacecekesha ubugingo bwawe. Yamara gucecekesha ubugingo bwawe, ni ukuvuga ngo roho yawe nta kintu iba yakora. Noneho imaze guceceka cyangwa se bimeze ngaho iziritswe ipfutse umunwa n'amazuru, ni ukuvuga ngo
ngo mu gihe nta kintu ishoboye gukora rero ikintu gishobora kuvuka mwako kanya ni ugutangira ngo hanze haba hari imyuka. Iyo myuka rero ishobora kuba ari amadayimoni agiye atandukanye ngo agatangira kukwinjiramo mu buryo bworoshye, noneho yakugeramo ngo agatangira kugukoresha ibintu utakabaye wagira utakabaye wakora. Cya gihe umuntu anywa inzoga nyine ari umuntu muzima, yamara kuyinywa nuko nyine agatangira gukora ibigize, bamwe bakakwita umusinzi. Ni ukuvuga ngo uba wahaye uguho cyangwa se uba wahaye icyuho abadayimoni kugira ngo babashe kuba bakwinjiramo bagukoresha ibyo bashaka. Ni ukuvuga ngo rero ahangaha impamvu umuntu anywa inzoga nyine wajya kubona ukabona yataye umurongo, ni ukuvuga ngo ubugingo bwe buba bwasinzirijwe cyangwa se bwaziritswe. Bwa bugingo bwamubwiraga yuko ibyo ari gukora atari byo, ubwo ngubwo buba bwasinziriye. Mbese ni ukuvuga ngo aho ngaho iyo wamaze kunywa inzoga cyangwa se watangiye gusinda, ni ukuvuga ngo uba wasindishije umuntu wo muri wowe wa nyawe. Noneho iyo umaze kumusindisha cyangwa se umaze kumuzirika, ni ukuvuga ngo ya myuka izerera hanze nibwo itangira kukwinjiramo ku buryo bworoshye, igatangira kugukoresha ibintu utazi. Ariyo mpamvu ugenda ukavuga ngo nyine naye nasinze, ko watwaye imodoka nabi naye nasinze, ko wakubise umugore naye nasinze, ko wabwiraga umugore ngo uzamwica ati ibyo bintu ntabyo nibuka ari kumbeshyera. Ni ukuvuga ngo nyine roho muziranenge yawe yari yagiye, yayindi waremanwe igomba kukwigisha kwirinda ikibi, noneho uba wayiziritse, wamara kuyizirika ukayisinziriza, wamara kuyisinziriza ukinjirwamo n'imyuka akaba yitangira kugukoresha ibintu bibi. Ndakeka muri kubyumva neza. Ese ahangaha iyo wanyweye inzoga ugasinda cyangwa se wajya ahantu ugiye gusaba inzoga akakubwira ati dufite spirit, ubundi uzi ko bisobanuye iki? Spirit ubundi uyobeka yuko ari imyuka. Ni ukuvuga ngo spirit ni imyuka. Iyo myuka si yo ivuze iki? Arega mujye musobanukirwa, muzajya mupfa kugenda ngo mugonge ibintu mutazi, ibintu muri kunywa ibyo ngibyo nibyo bibakoraho mw'abantu. Wenda pe urakanywa, wenda pe nanjye ndakanywa, n'undi wese arakanwa. Ese ni kuki ibinyobwa birimo alcohol byose bandikaho ijambo spirit ubundi ni ibiki? Ni kuki babyita imyuka? Ibyo bintu nabyo uba ukwiriye kubyigaho ndetse ukabitekerezaho, ugatanga yawe barangiza bagasinziriza roho yawe, ndetse ahubwo ni wowe uyisinziriza wanaguze ibisinziriza roho yawe, ugatangira gukora ibidakwiye bitewe yuko warangije kwica roho yawe watangiye kuyisinziriza. Ako kantu nako ushobora kukibaza ukavuga ati se ni kuki ijambo alcohol mu cyarabo ari arekuru? None se ni kuki iri jambo arikuru mu cyongereza ari ariguru? Ariguru se ni kuki babyise idayimoni ryo mu burasirazuba bwo hagati ryari ritunzwe n'imibiri y'abantu? Ryajyaga imibiri y'abantu kandi koko nyine urabyumva neza, urumva nyine ni ibintu bigiye bifitanye isano. Ahangaha mu myaka yawe ushobora kuba warasinze ariko cyangwa se ukaba ubona abasinda. Ese ntabwo ubona yuko umuntu wasinze wa wundi wanyweye agaturuka ngo mu gitondo ari kunywa akageza nimugoroba, cyangwa se agaturuka ngo saa moya z'umugoroba akageza mu gitondo, ntabwo ukunze kubona nibura nta kintu yitayeho, agahaguruka akagenda anyara aho abonye abantu bamureba? Ni ukuvuga ngo ahangaha biba byamurenze roho ye, yayindi roho yakabaye yamubwira, yakabaye yamuhereza ubwenge bwa bundi bwa karemano. Nyine ikigaragara cyo iyo myuka iba yayagiye ikayitsikamira cyangwa se ikayihigamiza, yamara kuyihigamiza ikayizirika, yamara kuyizirika agasigarana iyindi myuka. Mw'abantu mwe na ibyo ndi kubabwira ni ukuri, namwe mugenzure murebe. Ni gute umuntu w'umugabo ufite abuzukuru agenda akanyara imbere y'abana bakobwa b'imyaka 18 atanazi yuko bahari? Urumva roho y'ibitaziritswe. Ibyo ngibyo rero nibyo bakunze kwita blackout. Kuba wagenda ukanywa ugasinda ukiyobegwa ugata umuntu wari usanzwe ukurimo
ukubonye akavuga ati buriya bigaragare yuko atari data nayobye, data w'ejo bundi hashize ntari uyu nguyu, data twajyanye gutembera si uyu nguyu, nibyo bita blackout nyine aba yataye nuza tu ngo iyo mu mubiri wawe habaye blackout nyine ni kwa kundi ugenda ukinywera ukisindira ukiyahura ku ubonye, ugahohotera abantu, ugakora ibintu byinshi nyine bisebetse bitameze neza, ngo noneho ngo uhagera mu rugo ngo wenda bakakuguyaguye ukaryama, ngo wamara kuryama ejo mu gitondo bagatangira kukubwira ati reba burya iriya sahani ni wowe wayimenye, iriya bafu ni wowe wayikandagiye, wa mugore uko ufite igipfuko ati kiriya gipfuko nyine ni wowe wamukubise, arangije ajya kwa muganga ajya kuyipfukisha, nta nubwo uzi ibyo wakoze, ngo icyo gihe rero muri wowe uba wabaye blackout. Ibyo ngibyo ndi kubabwira rero si ibintu ndi guhimba, ahubwo ni ibintu nawe wagenzura ugasanga ni ibyanyabyo, gusa ibyo ngibyo ndi kubabwira byo kunywa ukiyibagirwa ukagira gute na gute biba ku bantu banyweye bagaturuka mu gitondo banywa bakageza nka nimugoroba, bakarenza urugero, abo bantu nibo bakunze kuganzwa n'inzoga, roho zabo zigasinzirizwa. Mwero munywa gakeya, ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo ntabwo muba muragira kuri icyo gipimo cyo kuba mwahereza umwanya imyuka iri hanze ngo ibashe kuba yabinjirana itangire bakoreshe, kuko roho yanyu muba mwarangije kuyizirika. Ahangaha ushobora kuba umaze igihe kirekire unywa inzoga ariko utanywa inzoga cyane ngo urenze igipimo, ni ukuvuga ngo abantu benshi cyane, amamiliyoni menshi anywa inzoga cyane akarenza igipimo, akunze guhura n'icyo bita blackout. Ahangaha umuntu wabaye blackout, niba mutabyumvishe neza, uba wataye umuntu wari usanzwe uriwe. Niba ejo wahoze uri umuntu wita ku rugo, ukunda abana be, ukunda abantu, uri umuntu usanzwe, noneho ukagenda ukanywa ugasinda, ukagenda ukarenza urugero, ukagera noneho aho ukoze amarorerwa, wamara gukora amarorerwa ejo mu gitondo bakayakubwira, bayakubwira ukumva nta nubwo uzi n'igihe wabikoreye, icyo gihe uba wabaye blackout. Blackout rero biba bishatse kuvuga yuko utakiri wa muntu wari usanzwe uriwe, uba wahindutse undi muntu. Ubwo ni ukuvuga ngo uwo wari usanzwe uriwe aba yagiye nyine ukinjirirwa n'undi muntu ugukoresha ibitandukanye n'ibyo wari usanzwe ukora. Ndagira ahangaha wibaza impamvu umuntu anywa inzoga nyine agata umurongo agakora ibintu atarasanzwe akora. Abantu baravuga ngo ubundi ngo umuntu asinda ibyari bisanzwe bimurimo. Ibyo bintu ni ukubesha, ni ibinyoma. Ntabwo umuntu asinda ibyari bisanzwe bimurimo, ni ukuvuga ngo umuntu yasinze akagira agakora ibintu bidasanzwe, si ibintu byari bisanzwe bimurimo, ahubwo ni ibintu biba bimwinjiyemo muri ako kanya. Ati gute uzafata umurokore wuzuye wa wundi utanywa inzoga, nurangiza umuhereza inzoga azinywe agende arenze urugero, ibyo azakora uzarebe nibura mu mubiri we niba byari bisanzwe bimurimo. Ni ukuvuga ngo umuntu wari usanzwe umurimo, cyangwa se roho muziranenge wari usanzwe umurimo, wa wundi umubwira ati ibi ngibi uri gukorana amafuti, uwo nguwo aba yarangije gutsikamigwa, yamara gutsikamigwa akigabizwa n'iyindi myuka ikamwinjira, yamara kumwinjira igatangira kumurusha imbaraga, agakora ibintu atarasanzwe akora, akanakora ibintu atarasanzwe azi neza yuko yakora. Noneho aho ngaho ni ya mbaraga nyine, ni za mbaraga z'imyuka ziba zagize ute, ziba zamwinjiye. Ni ukuvuga ngo abagabo benshi batakaza amafaranga menshi ku nzoga, ariko mu by'ukuri ndagira ngo ngubwire yuko inzoga nta keza kayo. Inzoga ni umuzi w'ikibi cyose kibaho gishoboka. Iyo umuntu yanyweye inzoga nta control agira. Iyo umuntu yanyweye inzoga yakica umuntu. Iyo umuntu yanyweye inzoga aragwa ntababare. Ese ni ukubera iki? Nyandikira muri comment umbwire impamvu. Rero abantu mwavugaga ngo umuntu wasinze akakugirira nabi ngo yasinze ibyari bisanzwe bimurimo, ntabwo abo bantu rwose ntimuzongere kubivuga utyo. Umuntu wasinze ntabwo aba yasinze icyari kisanzwe kimurimo, ahubwo aba yasinze icyamwinjiyemo. Ni ukuvuga ngo ukimara kunywa inzoga uba umeze nk'umuntu ufashe urufunguzo agafungurira imyuka mibi igomba kumukoresha amabara. Ni uko nguko bimeze. Bityo rero tuvuge ngo inzoga nta keza kayo. Niba yarakunaniye kuyivaho nyine menya neza yinywa, ariko uzi neza yuko nta keza kayo.
ujye ufungura unegekeho, mbese niba unanywa ujye unywa gakeya nyine tu, ariko nako bibaye byiza wakareka. Ufite ikintu utinya kubwira nibura se umukobwa? Uri umusore utereta umukobwa, ufite ikintu utinya kumubwira, noneho wenda utinya kumubwira ati mu by'ukuri ndi kumva najyamana nawe, ndi kumva ngeneye yuko wagwane nyine tubisoza tu, nyine ibyo bintu uri kubitinya. None uragiye unyweye inzoga, umaze kunywa inzoga ugize agakuraje ko kumubwira yuko noneho kabisa urukumva noneho yuko mutanabikoze utabaho. Ibyo ni ibiki? Icyo bishatse kuvuga nyine mwacyumvishe, ni ukuvuga ngo iyo ngiyo ntari kuraje gusa, ahubwo uba ufite ya myuka iba yakwinjiye, yamara kukwinjira ikagukoresha noneho bya bintu wumvaga yuko udashoboye kuba wanakora, ikagukoresha ibyo bintu wumvaga udashoboye kuba wakora. Nuko nguko bimeze. Ese wowe si kubyumva? Niba ari kubyumva twandikire muri comment, niba atari kubyumva nyine naho utwandikire tu. Reka mwumve akantu tugiye gusorezaho. Ni ukuvuga ngo nuramuka ufashe inzoga ukanywa cyane, ugasinda cyane ku gipimo kirenze ukarengerera, nyuma yo kuzinywa bitewe yuko roho yawe cyangwa se ubugingo bwawe uzaba wabwambuye umwimerere, ni ukuvuga ngo uzatangira gukora ibintu bidasanzwe. Ibyo bintu rero uzatangira gukora bidasanzwe, ushobora gukubita umuntu ukamukomeretsa, ushobora kugenda ugwa mu byondo, ushobora kugenda waborewe nyine ibintu byose byagucanze, ushobora kunyara mu bakazana, ushobora kwituma mu muhanda abantu bakureba, ushobora gukora ibintu byinshi cyane bibi bitandukanye n'uburyo wari usanzwe umeze. Rero ibyo bintu ugenda ukora byose ugenda ukora abantu bakureba, wowe utazi yuko uri kugira ute uri kubikora. Ni ukuvuga ngo ejo mu gitondo izo nzoga zakuvuyemo, uri kumva nta kibazo kindi ugisigaranye. Ni ukuvuga ngo ku munsi w'ejo mu gitondo baramutse bakubajije ibintu wakoze, ni ukuvuga ngo ntabwo wabasha kubyibuka. Ubusanzwe hari n'abantu bajya kwiyahura bitewe yuko barangije kwinjirirwa n'imyuka, mibi, bamara kwinjirirwa n'iyo myuka mibi biturutse ku bintu banyoye, yarangiza agahita atekereza yuko ibyo yakorewe birenze, abantu yagiranye nabo utubazo agatangira kubona yuko bamubangamiye, ikiruta ari ugupfa, bikaza kurangira yiyahuye. Ari bo ba bantu bajya kumusuzuma bagasanga yari yanyweye ibiyobyabwenge byinshi, yagiye kwiyahura yanyweye droge nyinshi. Ni ukuvuga ngo uwo muntu rero aba yasinzirije roho ye muziranenge, yamara gusinziriza ya roho ye yarasanganwe, bwa bugingo bwe bwari busanganwe, bwa buzima bwe bwari busanzwe. Ubundi ubugingo ni ubuzima, dufite ubuzima bupfa, dufite ubugingo bupfa, noneho hari n'igihe tuzagira ubugingo budapfa nyuma yo gupfa, nyine igihe tuzaba twarapfuye. Nyuma y'ibyo ngibyo abantu bakunze kwizera ibya Kristo bizera yuko nyuma yo gupfa haba ubundi buzima budapfa. Ubwo buzima budapfa rero abantu bagira neza nibo bantu bakunze kuvuga yuko bakorera ubuzima budapfa, buzahora iteka ryose, buzabaho budahura n'urupfu, ubuzima buzabaho butababara. Cyane cyane abo ngabo ni abantu bakunze gukora nyine twatukorwa tw'imirimo myiza. Ni ukuvuga ngo rero roho yawe isanzwe, roho isanzwe ipfa cyangwa se ubugingo bwawe busanzwe bupfa, uragenda ukabwambura umwimerere wabwo, kwa guhakana ikibi, kwa kwirinda ikibi ukagenda ukabwambura umwimerere wabwo. Wamara kubwambura umwimerere wabwo ukagenda ugakora imyuka mibi igatangira kukwinjira, yamara kukwinjira ikagukoresha ibindi bintu bibi utakabaye wagira ute, utakabaye wakora. Ahangaha rero
Alcohol niyo igenda ituma iyi myuka mibi ikwinjirana, yamara kukwinjirana ugakora ibintu bibi utagize utateguye. Ikikwereka rero yuko ari imyuka mibi yari yakwinjiye, ari imyuka yari yakwinjiye yindi bita alcohol, yari yakwinjiye. Iyi myuka yimaze kukwinjira ikakugeramo, ni ukuvuga ngo ngejo mu gitondo yakuvuyemo, ibyo uba wakoze nta kintu na kimwe uba ukibuka. Ibyo uba wakoze nta kintu na kimwe uba ukibuka. Ni ukuvuga ngo n'abapfumu bahambaye iyo bashaka kukubwira ibizakubaho, bisaba kugira ngo bamanze banywa amayoga. Hari n'igihe ugerayo gutya nyine ugiye ngo kuraguza, yaraye yinywereye ibiyoga, akagenda akanywa ibiyoga nyine akanywa bihambaye, wahagera akakubwira ibintu bizakubaho. Aho biba bitandukaniye rero, ikikwereka yuko ari imyuka mibi iba yamwinjiye, yarangiza ikamwereka ibintu akwiriye kukubwira. Ikikwereka yuko ari imyuka mibi nuko ngo ku munsi w'ejo uramutse ugiyeyo ukamubaza ati ese bimeze biti, ibintu wambwiye kuko narebye ngasanga atari byo, yakubwira ati ese nakubwiye iki ko nta kintu ukibuka? Bivuga ngo ayo wamuhaye aba yahiye, biba byarangiye. Ubwo ni ukuvuga ngo nyine nta kintu yakigera yongera kukumarira, kireka wongeye gutanga ayandi, akongera akajya mu nzuzi ze, akongera akagenda akanywa agasinda, yamara gusinda akakubwira ibintu bijyanye n'ubusinzi bwe. Nuko nguko nibwo wabasha kuba wagira nibwo yabasha kuba yagira ibindi bintu yongera kugira kukubwira. Mu bantu banjye rero, ibi ngibi nibyo nababwiraga yuko inzoga cyangwa se alcohol ituma hari imyuka yindi yinjira, yamara kukwinjira ikagukoresha ibintu bitari bisanzwe. None yamara kugukoresha ibintu bitari bisanzwe ugatandukana n'uwo wari uriwe mbere, ari byo bigukururira gukora ibintu bibi, ariko ejo mu gitondo babikubaza ntubashe kuba wagira wabisobanukirwa. Bene data, ni ibyo ngibyo nashaka kubagezaho. Icyo nabasaba ni gukora subscribe kugira ngo muzajye mugenda mumenya byinshi cyane kuri YouTube channel yacu. Murakoze cyane, ndabakunda. Mwe mwarangije gukora subscribe, namwe mutari mwayikora ndabakunda, ariko nyine ni mu ntere ngunga mukore subscribe, sibyo? Murakoze cyane, nawe ubutaha. Ciao ciao, bye bye, nawe ubutaha, hasta la vista.